Papa, wicaye hano ku irembo wenyine? Wagira ngo nicarane nande se? Soye kumbwira se nkaza tukicarana. Kuva ryarira? Ko papa, ubundi ubu njye nawe tuba turi gupfa iki koko, ko ariyo mpamvu nje hano ngo tuniyunge neza? Hari icyo tujya dupfa se buri bundi? Tujya dupfa gukora amafuti yawe gusa. Papa, njye narahindutse, nabaye umwana mwiza. Ntugitkontororwa na nyoko. Oya, ahubwo papa, ikintu nyine kineye kugusanga hano, ni nanakubuze mu nzu, izi amahirwe ndakubonye. Papa, reba hano. Ibi ni ibiki? Nyine se urabona inzara zanjye zidashaje, zirasa nabi pe. Nyine papa, umfashije nyine nka papa wanjye, utwiyunze nyine, waba amafaranga yo gushyirishaho izindi nzara. Ese ubundi ijambo kwiyunguza icyo bisobanura? Kwiyunga se nyine si igihe ufitanye n'umuntu ikibazo nyine bigahita mugikemura? Ese hari icyo dufitanye? Papa, njye reka nkubwire, ndabizi ubu ngubu urandakariye kubera ko nari mukesha, n'ubundi nta kintu nakubwira ngo ukimenye. Ndakubwira ngo inzara zanjye zashaje, ndashaka kugura attach, nanjye nkajya ngenda ku mbuga nkoranyambaga nk'abandi bana, nkareba ko nanahahurira n'abazungu, ariko we ntabwo uba ubyumva. Urashaka attach? Nyine ndashaka Urashaka amafaranga. umuzungu? Wabahamagara abazungu se bakabikugurira? Si papa, ariko papa, kuba wigira nkaho utananshaka, njyewe mba ni no kwibaza impamvu wanambye utananshaka. Wampaye amafaranga nkangiye kwigurira attach, ngiye nkakoresha n'inzara. N'ubundi njyewe nyine urabizi ntabwo njya nkora imirimo, ndi umukobwa nyine, by'imirimo ntabwo byambera. Sha, urantangaje. Nyoko yarakwigishije, uzi ko neza neza wabaye nka mama wawe. Kugenderera abandi, ariko jya ugeze muri indirimbo zo mu gitabo, chérie, tunyuzamo wimbaza Imana, ariko Imana yaradutureye ibitangaza bikomeye cyane. Umva rero, ay bambe, undyamyeho numva utuntu turanyaraguritse, bihise binyumvisha ko utaryamyeho uri wenyine. Akira nkwereke. Bizi ko turi babiri se. Reka duhamagare mama, sibyo? Tumubwire inkuru nziza. Ntacyo bitwaye cyane ko ahangayitse. Reka tuhamagare tumubwire inkuru nziza rwose. Kuri ukagereza hano usura umuvugisha. Reka muvugishe neza se mama. Mama, okay. Chopere iciye. Uvuga. Allô mama? Allô? Iteka ryose. Ah, wa mukobwa wawe nawe ari hano ari kugusuhuza. Ari kugusuhuza cyane. Mama, uraho mama? Yego mama, yego, umeze neza, ahubwo noneho umeze neza kurushaho. Oya nyine, umva nkubwire ukuntu umeze neza kurushaho mama. Imana nyine igira icyo iratwibuka natwe. Yego, nari mubwiye ngo Imana igira itya natwe iratwibuka, ubu narasamye. Mama, si biki? Ntukora, nta kazi ugira, nta n'icyo uri cyo. Ndashaka attach, inzara we jya kubwira nyoko bikugurire. Ako papa, ubuzima murabona yakuraho amafaranga ya papa ke? N'ubundi njye nari nabizi ko no Ngo kugira papa umubyeyi nkawe. Papa? Papa ke nyine. None se reba, ngenda kwaka amafaranga yo kugura attach, yo gukoresha inzara, nkagenda mu isantere Ngo ngo papa? Papa nyine, urumva byari bincitse, nta mutima mubi nari mfite, ni ukurega ubu ndakaza, ntabwo nongera kubivuga. Nturakaza se? Ugende, butire ucana amatara nkongera nkayazimya. Papa, nawe rwose wibigira birebire nyine. Papa, Byari bincitse. Ahe, Papa, byari bincitse, ntabwo nzongera. Warize, nakwishyurira amashuri, urangije segonderi, ntushaka akazi, nta n'icyo uri mu gushaka gukora ngo, ariko ni papa ndashaka ngurire touch, inzara we. None se Uzi ibyo Papa. Ibyo uvuga urabizi we? None nabona akazi gute nyine ntabaye umusirimu? Ariko papa, reba muri kino giturage, njyewe ubona nkwiye kuba ndi umukobwa utari umusirimu? Uyoboye ko ari njyewe nyine w'umusirimu muri iki giturage. Wowe mbona ushaka kumfata nka Mukesha, kandi njyewe ntabwo meze nkawe. Ushaka abazungu harya? Nyine nshaka umuzungu cyangwa umunyakigali, kandi ntabwo namubona nasa neza. Niyo mpamvu nyine ugomba kuba amafaranga, papa. Ariko papa, uba wigira nkaho utarambye. Njyewe nsigaye nibaza n'impamvu njyewe nabyawe n'umubyeyi nkawe. Washatse undi mubyeyi utari njyewe? Sha, mama se yabyemera? Kereka mama nagutaye, tukajya kwishakira undi papa uzajya Ahubwo uvuze umwitaho. akajambo keza. Mama, amen, amen, amen. Iyi mama, yego, narasamye rero, ugire vuba nawe uzaze kutureba twishimane. Ako mama, ntukajye ukabya, umpaye inka se ubu ntabyaye? Uzanyuma nimara kubyara ayisanga abiri. Mama yishimaga cyane. Yego rwose mama, murakoze cyane. Reka mugusubize, ariko nyine tuza wikwishima ngo urengere kuza se bitwaye ikize, nta kibazo rwose, uzaza ngo vuba hanze. Nashaka izisho. Mama, niyo iwawe ari kurisanga rwose mu bana bawe. Yego. Ye alo, yakubye umukecuru se. Mama arasaze. Yakubye. Arasaza ati: "Mwana wawe nguhaye inka, watwite, utwite ndaheze, nguhaye inka, nguhaye inka, nguhaye inka." Ariko biramushimishije kuba mfatagaho ikintu cy'ikiburaburyo, rimwe na rimwe akavana ntabwo fusible yanjye ikora, ngo ihora yasose. Ngira ngo uri kubyumva, uri mukuru. Kubyumva. Fusible yanjye ihora yasose, ntikora. Reba chéri wanjye, ikizurubwa. Ariko mama nawe ni munyabyishimo. Oya, ongera ujyane. Yitereye mu birere ngo ubu ngo ntabwo umbeshya, ubu azashigura uko yaje abyiboneye. Nawe kubaho ntagufite bintera ubwoba n'amaganya ndetse bya ku Mana. Buriya Imana ni Imana, baravuga ngo ni umukozi w'umuhanga. Genda wegere nyoko umwigishe mwigendere, kuko aha ngaha nimwe ntashobora koko. Shaka touch, shaka gusa neza, nijye mwiza mu akarere kose, mbese ubu ngubu ni wowe mwiza uriho. None si njye wize? Udashaka n'abirabura. Njye narize papa, njye nanga ko unsuzugura, njye ndanarambiwe kuba muri buno Ndakubaza. buzima. Harya ngira ngo ngo papa. Papa, njye ndanarambiwe, si ubundi si ibiki. Naragushwa, reka nkwereke harya ngo tuzakwereka. Ubwo se urigira make ziba. Fashe isambu nyoko ziba. Ni Imana isubiza igihe, ni Imana itabara, ni Imana ivuga bikaba, kandi ngo yategeka bikagira gute. Iyi ni Imana y'abanye n'Abisirayeli, ni Imana yabakijije inkota ya Farawo, ntabwo yananirwa kudukiza urubwa rw'abantu. Ishuri rikagira umusabe n'imbabazi muri uwo mwanya, wenda umenyeshe ko kuba narajyaga nkubwira kenshi ngo tujye kwa muganga si uko ntari nizeye ko Imana ikora. Oya. Ahubwo nyine ni uko nagira ngo natwe duhaguruke duhatane kandi tugere ku ntsinzi. Hari abajya bavuga ngo Imana yabakwiye iyo Rodebare, urahazi? Kwa Yorose? Oya. Sinijya numva umugore bita Yorode. Oya, iyo Rodebare ni ahantu hitwaga ko habaga abantu bakubiswe. Ni karitsiye yitwa Yorode. Bare. Nuko bavuga ngo muri ngo muri Mukubite. Nabyumvishe, ubwo nyine Yorode Bare niho Yorode Queen yavukiye. Muri mbyo ahantu Muri mbyo iwacu. None niyo mpamvu reka mba nkanazemo. Ushobora ko ndi umuntu ushaka kubuki. Ukize mu alimentation yose ntiburi ushaka Buriya bwo muri ubucupa bungahe? alimentation buranyerera, buba buyunguruye. Ushaka bimwe byo mu bujerekani? Nk'uyu, hari ibindi bajya bazana bw'ubuhura. Ngo? Bwa bundi bw'ubuhura haba harimo n'utuntu umuntu ahekenya. Bimwe bacukura hasi mu butaka. Sawa, ubwo reka tubikurikirane vuba vuba, sibyo? Reka mbigemo. Mbese, Mbese uko nta muti ubukura se, ni ugushaka umuntu ubudushakira? Reka mbikurikirane. Buruhutse gato ubwegamye. Ubuhura. Shu ubarize mutore ko bwa bunyobwa bukaranze bugihari. Gusa bakamubaza. Yego. Ese Ive? Karame, mama. Turire. Ese uri hanze, nanjye ndimo ndakomanga ku cyumba cyawe ngira ngo uracyaryamye, nawe wicariye hano? Nibereye aha ngaha, mama. Ndakomanze uragikoma yewe. Ene se ko waje kwiyicarira hanze aha ngaha, biteze gute? Mama, ibitekerezo ni byinshi. Ariko na kera na kare umuntu agomba gutekereza. Utese gute nkawe ufite iriya mirimo? Ese ntibigenda neza, ibyashara ntibiriho, ntubifite? Mama, ntabwo ndi gutekereza ubucuruzi, kuko ubucuruzi bwo buragenda, ahubwo ndi kwibaza ni gutya abantu bakunda bamera. Noneho rwose mvuge se ngo urandakaje, mvuge se ngo urancegeje? Ariko urancegeje, ntabwo ndakaje. Njye ndi kumva ibintu nyine bitandukanye n'uko nari nsanzwe meze. Ngo ni gutyo abantu bakunda bamera? Buri kanya aho nicaye ngo umutwe ari kuzamo umukobwa, naba ndi gucuruza umuntu yatambuka mpita njya kureba ngo ndebe nimba ariwe tunyuzeho. Mu by'ukuri ndaza kubishobora? Ubuzima ndaza kubaho mbushobore? Mbese mwana wanjye, hari ubwo winjira mu gikorwa ugashiduka cya gikorwa kigukoreye ibintu bibi. None se ahubwo mubwire ngo ubireke cyangwa se mubwire ngo ubikomeze? Njyewe ntabwo ndabyumva, sindumva ikintu gituma wicara ukabura ahangayitse. Ahubwo mama, mbwiza ukuri, ni iki nakora kugira ngo nigarurire umutima w'umukobwa, ngende mwicaremo anyumve, azankunde ntiriwe nanabimusaba? Gakiza k'Imana wenda. Telefone si ya mabuja. Se mabuja azi ko yataye telefone cyangwa? Gusa, ngiye no kuyicurangisha uyu mugore ni ugutwita. Ni ibiki byatumye abagore batwite banzitse ubu umutima we mu bana gusa? Ntazi ko azababona cyangwa atazababona. Ibaze ko muhamagara nanyitabe. Mabuja, wakitabye telefone koko kandi iri gucamo? Rero ukuntu abagore b'i Kigali basuzugura, ntabwo byikukiza. Ubu igihe namuhamagaye ntabwo ari kuyibona. Ayishyiraho nyine ntabwo ntabyibona. Wakitabye telefone, mabuja? Mabuja, ngo ari hano. Mutoni nararushye. Ubu arazi kumbaza ngo iriya ni abantu bamubuze. Kandi njyewe Mabuja, igihe naguhamagariye kutanyita. Wampamagaye wanzaga, telefone yanjye niba wayisize hano niba. None se ngiyi, itaba, itaba telefone, ariko kareba noneho n'ibintu byo kandi mabuja. Neza ibyanjye nuko binyinisha. Mabuja, wanyitabye, ariko nkakubwira ko Wajya wataye telefone. bwawe ariko. None se uramenya ute ko wataye telefone? Mbese nitaba turi kumwe, mbereza ibyanjye. Nyine yitabe. Aka. Ngaho ibaze n'ukuntu mabuja sinzongera no kuyigutorera, si ubwo wanyitabye. Ushaka kumva ko isoni nakumva. Iri gusona itabe, nkubwire ko wataye telefone. Nese uramenya gute ko wayitaye? Nabibonye ko nayitaye di umusakuriza. Ahubwo si ibiki? Uko wabigenza kugira ngo umukobwa agukunde. Akunde nyine, nanze kwirirwa nkubwira ngo nyigisha gutereta, kuko wenda ushobora kunyigisha ibya kera kandi tugeze muri iki. Ibyo ni iby'ubu nyine byanyu. Umva, ubwo mbese uri mu kungisha inama isumba izindi. Wabanje usenga Imana, urebe uti: "Imana, uyu mukobwa ni uyu cyangwa se ni uriya?" Uti: "Imana, mpishurira umukobwa nyawe." Ejo udasanga urajarajara, ugafata aha, ugafata hirya, ugasanga urimo urarindagira abandi baragutanze, uti: "None rero mbigenze nte?" Bigenze nte? Nkora iki? Impano numva mfite kumuha ni umutima wanjye. Kubw'izo Iki kindi mpamvu ntabwo. rero, umva rero nyine, mukunde koko nk'uko wabinsabye, bamu inama, wirinde ibindi byagushuka byo ku ruhande. Nawe uzamuhamagare umunsi umwe runaka, wicare muganire, kuko hari igihe aba agushuka afite abandi inyuma. Mwana wanjye, kuko ngenge ngira impungenge, iki gihe cyanyu mugezeho hari turiya tuntu mujyamo tw'udutelefone, mukatujyamo, ugashuka mugenzi wawe, kandi muricaranye ngo muri mu kiganiro, kandi arimo arandikirana n'undi ku ruhande aramwoherereza. Ibyo uzamubwire, ni umubaze koko wimbitse niba nta wundi afite, niba nta wundi afite, kandi nawe umugaragarize ko nta wundi afite. Hari abaza bakurikiye ibyo mubaha mwe, niko mukora ab'ubu ngubu. Nakaba nakubwiye iyo mba. Akaza akaba afite ka telefone koroheje, ugasanga iriya butike urayividuye, umuguriye telefone ihenze. Ibyo ngibyo ubyirinde. Ibi ni ibiki muto? Reba indobo ukuntu isa, reba ahantu wayiteretse ku meza. Si ubwo nta soni ufite? Nari ngiye gukoropa mbona telefone ndibagiwe. Nase telefone yakurebagaho iki uyirekera aho? Umuntu azajya aba umwana mwiza bizima. Ngaho mbwira ubwana bwiza ukoze. Ndabyumva, telefone yanjye nari nyisize, ariko kuyihamagara n'ubundi ari wowe uyifite ntacyo bimaze. Umuntu ahamagara umuntu undi kuri telefone kuko batari kumwe, kugira ngo amuvugishe ari kure. None si wowe ko uyifite hano, urambwira ngo nitabe, bigende gute? Reba iki kidobo ukuntu gisa. Nyine kubera reka muramubwira, urukundo ngukunda rutuma mba inzanga. Njye nabonye telefone mpita ntekereza ni ubumabuja bose ari bumubure, indobo sinanayibutse. Ikintu cyiza rero wari gukora, wari kuyifata ukayishyira mu ntoki, sibyo? Ugasohoka igipangu ukankurikira, ukareba ko wenda wambona, kuvuga uti: "Wenda mabuja ntaragenda, ntaragera kure, reka mushyire telefone." Noneho uhagaze aha ngaho uri kuyihamagara, dore umeze gutya nk'inzanga. Ubwo se wumva ngo uri bwitabwe nabi? Nyine ni bya bindi ngo urukundo ni ibisazi, kubera ukuntu ngukunda. Ahubwo reka. Vuga kuri iyi nzanga ahubwo rero. Waretse Wajya uba ukora ibintu byose. Mabuja, mbabarira, ndakwinginze, nabura akazi kanjye, mbabarira wowe ukabyara. Ahubwo ndabona ibyawe turi bubisubire. Mabuja, ntabwo akazi uri kugakora neza. Reba amarido, reba imeza ukuntu wayigize, reba aha, ngaho ndeba. Nese ibi kubikora ni iminota ingahe? Urarambura ukuboko ukora hariya, umwana kweduka, urajya azavuga ari muremure, bosi azanyirukane. Yarambwiye gukora ikintu na kimwe, none utangiye kurambura amaboko uhagaze aha. Umwana azabe muremure, bosi ari mugufi, nawe uri mugufi, uzavuga ko wamukuye he? Umuganirize, umubaze, urumva? Ubundi kandi mwana wanjye, umugore mwiza umuhabwa n'Imana, sibyo? Yego, genda byizeye. Gusa ugenda gakeya, ntuhite umurangirizaho umutima wawe wose ngo n'uyu n'uyu n'uyu, ushobora gushiduka. Dore noneho yive wanjye. Reka nkubwize ukuri pe, nta gisigaye cyangwa ikintu icyo nsigaje kumuhereza ni nk'umutwe n'amaboko n'amaguru. We wirinde kumuha uvuga wese wese ngo wibagirwe imari yawe, wibagirwe uwo wakopye, wibagirwe wagiye utenga umutima ngo urawumuha. Gusa ujye ubitekerezaho nabyo, ugira igihe wihe wibaze. Oya, wirinde kumwirangurizamo wese wese mwana wawe. Njye mfite impungenge, ndacyazifite, ko hari igihe yaba afite n'abandi ku ruhande, kuko buriya abakobwa twebwe Imana yaturemanye imbaraga nkeya. Hari ushobora kuza akaza akurushije, ngite akurushije amafaranga, nabyo ntabwo natinya kutabikubwira. Hari n'uwaza azi kuvuga utugambo dusize umunyu, ya mitoma yanyu, akamugutwara, sibyo? Gusa umwereke umutima mwiza kandi nawe awukwiriye, umubwire ko umukunda nawe ko agukunda, ariko ujye ugenda gakeya. Ubwize ukuri, umutima narangije kumuha pe. Uwe yarawuguhaye? Iki nicyo yaba kirimo ikibazo. Aho rero niho namubwira rero ntigenda gato. Hari abajya biyahura mwana we, umukobwa yamara kumukatira cyangwa umuhungu yamara kumukatira akiyahura. Kubw'izo mpamvu rero, erekeza umutima ku Mana, nanjye ndabigufashamo, dusenge. Yego mama. Ndagusengera. Ari asa nk'uriya mukecuru wanyu, mba ari nyoko wanyu, mba ari nyoko bukwe. Akomota ubundi amagambo ugira ubona azarangira ryari? Rero mba nshaka kubura akazi ko kuva hano napfa hano. Ikibazo, nzapfa. Umuntu akubwira ikintu kimwe ukazanamo ibindi. Ubwo si by'umwana muremure, isi ari mugufi na nyina ari mugufi, nk'ibyo bije. Uzi ukuntu boss yambwiye ngo umugore wanjye ngo agomba kwicara nk'akarabo k'ivaze, ngo umwana wanjye akaza ngo ameze uku. None wowe uri kurambura amaboko ukora, yarambwiye azahita anyirukana. Icara umbwire icyo ushaka, utegeke Uri gusa. agaturage, ntabwo uzi ko abagore batwite bakora na siporo. Narabivuze, uriya mugabo wawe yaranyishe nk'umugore wanjye, nk'umwana wanjye ashaka azafuka ari Ronaldo. Rata si bakora siporo? Bakora siporo nyine. None se ngenzi yicara gutya ntakibona? Reka reka. Nawe nawe umubwiye cyangwa se kamugira inama, ujye ukora adahari, ahubwo koropa mabuja, koropa kugira ngo umwana amanuke gahoro gahoro azavuke neza. Akira rata, koropa ubundi wenda gukunda rata, koropa zana hano. Nari mbonye iyo mbwira. Nyine koropa, umwana aramanuka. Ibitabo byawe, reka nigende. Ndagira nikoropere basi, ariko Muto. ukora imirimo. Reka ngumukore ibyawe. Cyangwa nkuzanire mukuru wanjye ugenda umuteruye umere neza. Mama! Ngwino wiruka nkwereke! Mama, tebuka! Nzamaze bireba. Wabibonye? Do, umukobwa wawe. Ariko izi nde wabikoze? Uwo washyize muri iyi nzu, hari undi se? Wabonye ko yafunze? Ngo ubu nta muntu uzongera kumwinjirira mu nzu iwe, yafunze. Si wamubujije gufunga? Noneho ubwo rero ikirengejeho. Reba ishuka, reba ishuka, hano yazanye ishuka. Yashyizemo n'ishuka, reba, wayibonye? Mama, se wamubwiye ngo ajye yorosa umufuka cyangwa yabigutiya bye. Hey hey hey! Yafunze. Hey, jyewe mfashe Mukesha, muhaye inzu yanjye atubatse, muha umufuka wo kuryamaho, afashe ishuka yanjye araryamaho n'umugabo wanjye, ayizanye hano. Hano ayifunze ari mu ijuru. Reba. Mwana wa- Noneho reba, we reba, yashyize hejuru cyane kuko azi ko hano nyine ngo uri mugufi utahagera. Yahise ashyira hejuru cyane ngo nta nubwo wahagera. Urumva kujya kuhagera, kujya gufata intebe ukajya kuzamuka, donaye ntabwo wagera. Uriya mukobwa azi ubwenge, n'akataraza azakazana. Reka nkubwire wima, shakira akandi kantu kwamukorera k'ubwenge, kuko ntabwo biri bintu nabyihanganira. Mukesha, amakuru? Meza. Umeze neza? Ni karibu. Akoze. Ko mbona inyota yakwishe, reka nkwakire, reka nkugurire akanya. Ndabizi ko kano gafanta gakunda. Akira, reka nkahanagure ntugupfundurire, cyangwa urakanywera mu rugo? Ntabwo ari ngombwa gupfundura. Nta kidakira. Shabanza uri umwana mwiza pe. Abanjye nta kintu nakwimanyira, kuko ndabona nyine usa nkaho ufite icyaka. Kandi nzajya nkanywa gake gake. Kandi mu kanya nanaguciye ahantu gutya mbona uri guhinga, rero narebye iriya zuko ryanganaga ntuvuga, rero reka nkaguhe ukamunoza n'akavumbi. Uzi igihe mperukira kunywa akantu nk'aka? Ryarize? Cyagiye twakoze amasuku mu bukwe bwo kwa Gakwaya. Ushobora kuba utarambonye. Umwaka ushize mu gihe cy'iminsi mikuru, hafi ya za Noheli gutya. Icyo gihe rwose. Yewe wewe, oya, ako ngako ndakaguhaye. Ejo nabwo nugaruka hano uzajya uza guhawe gusa. Nushaka ujye ubwira mu rugo bagutume cyane, njye nzajya mpita nguhereza akandi. Uko uje nzajya nkuhereza akandi, uko uje nkuhereza akandi. Njye nta kintu uzamburana. Ntabwo bari bagutumye iki se? Nje kugura ibibiriti. Ah, bibiriti se sha, ibibiriti byanshiranye. Ibibiriti ntabyo mfitemo, ariko mfitemo briquet. N'utuntu tuba tunahumura. Briquet se ni ibiki kandi? Briquet ni ikibiriti cya gaze bacana gutya, ariko igikubise hasi rimwe gihita gipfa. Ni icy'abantu baba bitwararika, bakunda kwitwara nko mu mufuka, nk'abantu banywa itabi. Reka, ndagura biriya bagira gutya biguruka neza. Njye ntabyo mfite mu wareza, warebera hano hirya kuri uno muturanyi, ndumva harimo n'abantu benshi, wagenda ukareba. Ngende? Oya, buretse, ahubwo utambwiye, wowe na mama w'Imana mubanye mute? Si mu makuru twamukoreye ikira. Si Sama kubizi ko wowe ufite ubwenge bwinshi kundusha, watekereje ikintu wamukorera, kuko urabizi n'iki gitekerezo ni icyawe, cyangwa se arare hanze nanone aha yafunze agume inyuma y'urugi aduha. Nkora ikimana yanjye kubera akanama tugiye gukora, uze kugenda kwa murokore aguhe urusenda rw'ifu. Urusenda rw'ifu sinase turumumeneho. Uraruzana turumene munsi y'uriya mufuka, umwuka wose uzamuka naza kuryama. Arayitsa mu ijoro ryose akorore agasinzira, burera zimbwira turushije Urusenda ubwenge. rutagira ikintu rukora, nzashaka akandi kantu k'ubwenge. Mba rumva nafata nka acide, acide yo muri batiri, nkayifata nkafata cyangwa nkamumena mu maso, ariko byaba byiza ntimumenye ku gapipi. Yagerageza. Agapipi niko nayemera nkumva kwishimye. Ako mama rero mvugira uti yagerageza kuyihunga, nkaba ndi kumugusunikira ati: "Mama, gira n'aha, gira n'aha." Ariko ni mama, ntabwo birangiye, tuzabimukore. Reka tubanze tugerageze cy'urusenda. Nta soni, arafata inzu yawe akayifunga gutya? Mukesha. Twe tugize ibigoryi. Kereka nk'ubu ngubu ashatse nk'umugabo. Ko cyagiye guhamagara nkabona ugize ubwoba, uratitiye ugahita ugenda. Uriya tubanye nk'injangwe n'imbeba. Yego, gusa ntabwo umufata nka mama wawe. Ndabizi nyine ko atari mama wawe. Ntabwo umufata nka mama wawe ku buryo umwisanzura n'akakwisanzura akagufata nk'umwana mu rugo. Ntabwo wabimenya wa musore we, ubyibaza iby'umwana na mukase cyangwa na mama we, ntabwo wabimenya. Ubwo gufata nk'abandi ba mukase baba abantu bagufata nabi, arakuvugisha. Ntabwo nkunda kujajwa njyewe nawe nyine, ibyo wabonye ni uko twabibonye nyine. Ariko mukeye, njyewe narakubwiye ngo umfate nk'inshuti, unyisanzureho. Ikibazo cyose wagira, uramutse ukeneye umuntu, uramutse ugize ikibazo cy'ubushobozi bw'amafaranga, ukumbuye ko waganira n'umuntu, ugenda ahari. Rero sinzi impamvu wakomeza kunjugunya ngo ushyire ku ruhande. Nakwemereye ubucuti pe, ngenda kwikundira, mbubona uri akana keza, kuko nta muntu wundi n'umwe nzi mwabanye nabi. Iyo uhuye n'abantu mu nzira urabafasha, wahura n'umuntu wagize ibibazo runaka ukamwitaho. Rero njye narakwikundiye, tunumva uri umwana mwiza, numva twakwibera inshuti. Ariko urabizi ko ubucuti nabukwemereye, si ubucuti gusa se? Yari ntacyo gusa mufitiye akandi kantu. Gake se kandi. Ntuzongere kwirirwa umbwira uza hano bagutumye, ahubwo uzajya uhita umpamagara kuri telefone. Iki? Niba gutuma ikintu hano, njye nzajya nkifata nkikuzanira, nemere mfunge mbikorere wowe. Dore hano hari agatelefone naguhaye. Agatelefone ni akawe, yego kari karimo simukadi ya kode, niho abantu banyishyuriraga, none ndaza kuyishyira mu yindi, iyi ngiyi ugiyikoresha. Nabwo udashobotse akajya nko kubyara kwa kundi nyine umuntu aba amaze kubyara adafite akuka gakeya, nkamusanga nko ku gitanda ngahita muhubura. N'umwana we nanjye ngahita mufata, tuhita tubarangiza kugira ngo, kuko umwana we tumuretse nawe yazaba icyago. Kuko ikigaragara ko dupanga nawe arapanga. Aba nabo bapanga imitego mitindi, ndebera nk'ibi bintu yakoze. Reka impamvu namushyize aha ngaha, shaka ari kuzamunyereza buriya. Yego. Gusa uyu buriya dushatse nka cya John, cya kindi cyo mu kabande. Cyangwa Mbaraga. Cyambaraga tuzajya cyambaraga kimufate ku ngufu kinamunege, niyo twazigurisha ihene. Aha umva wawe mukesha umaze kumugira umwana wawe. Ku ngufu. Ubwo nyine se ntabwo ubyumva, uyobe ko ikintu cya mbere cyabaze ari ku ngufu. Hano yataka abapangayi bakatwumva cyangwa bakabyumva, bityo tukaba dukoze ikosa, tuzajya dukora ibintu biri hanze y'urugo. Wubwe. Kandi tunirize. Yes, ahubwo tugenda dutuza. Ni wowe wanjye. Njya Mwana kureba wanjye. Njya kureba urwo rusenda hakiri kare. Njyewe se telefone? Mukesha, ino telefone ni iyawe. Sinamenya uko bino binyabazungu babikoresha. Telefone yo kuyikoresha ni ibisanzwe, ni ukwandikamo nimero igoroye, ni iriya ya touch. Se koko urayimpaye? Ndayiguhaye wenyine, ntugire ikibazo pe, nzajya nguhamagara kuko akenshi ninjye uzajya uguhamagara. Ibintu simbishyira amakenga, ubu ntushaka kuzandigagura nk'uko nuzuriye cya gihungu cya Mbaraga cyari kigiye kongera. Oya, sinagutabaye. Nyine warantabaye, ariko se udufanta, agafone, sha mfite ubwoba. Oya, ntugire ikibazo pe, ntugire ikibazo. Ngenda umwana mwiza, uzabaze n'abantu bose aha ngaha bantangira ubuhamya. Nzajya nkufasha, nzajya nkwitaho, sinshaka ikintu na kimwe kizakubabaza. Ni ugushyiramo imibare warangiza ukagira? Yego, ugahamagara, nta kindi. Gusa ahubwo reba aho ngaho ikibiriti, ubundi witahe. Njyewe nishimiye kuba washyira impano nguhaye, gusa uyibike kure hatazagira umuntu uyigutwara. Gusa nyine mfite ubwoba pe. Humura, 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 sibyo? Uraza kumpamagara? Ndaza kuguhamagara. Bye. Sawa, ibihe byiza, bye. Wishimye, urishimye kubona isoni Nzakubwira. zikwishize. Sawa. Ciao. Bye.